turi kumwe ni Honorable Evode Uwizeyimana hano muri studio niwe turi kumwe akaba ari umunyapolitiki ndetse akaba n'umusenateri muri Sena y'u Rwanda. Honorable Evode ikaze mu kiganiro inkuru mu makuru. Murakoze. Turi kumwe kandi n'umunyamakuru James Munyaneza akaba ari umunyamakuru w'ikinyamakuru The New Times gikorera hano mu Rwanda. James ikaze mu kiganiro inkuru mu makuru. Akoze David. Honorable Evode, ariko nanone hari andi makuru nk'uko wabivugaga aho abantu bavuga bati kuki kuri uriya munsi wenda tutabona ambasade y'Kinshasa y'Abafaransa yibasiwe. Ibyo ngibyo nabyo ushobora kuba wabitekereza cyane cyane ko burya ngo hari ukuntu umuntu ngo avuna umuheha kugeza undi. Ngengera ngo wabonye ko iyo bavuga kwica amategeko mpuzamahanga batunga agatoki u Rwanda no mu buryo budasobanutse badatangira n'ibimenyetso uretse kwisakuriza gusa, ariko wabonye yuko bahumiriza nk'iriya geste yo gutwika za ambasade bakabona ari ibintu bisanzwe, gutwika amadarapo y'ibihugu, gutwika za ambasade, gutwika imodoka zifite ibirango bya ambasade zose akredite ya Kinshasa, bakabona ari ibintu bisanzwe kubera ko ibihugu bikomeye n'umuryango mpuzamahanga biyemeje kwica ijisho rimwe gusa bakajya barebesha irindi kubera ko badashaka kureba ibyo Kongo ikora. Ngengera ngo iyo bavuga ngo amategeko mpuzamahanga ziriya traité, ngengera ngo wenda ushobora kuba uri bubigereho simbizi. Ngengera ngo wabonye ejo bundi Ministre Nduhungirehe arimo avuga ati nta muntu muri aba bantu bari aha muri Security Council, nta muntu wewe yuko muri 89 hariho un traité multilatéral, no kuvuga ngo amasezerano mpuzamahanga yabaye négocié sous les auspices des Nations Unies, yemezwa n'umuryango w'abibumbye ko kizira kikaziririzwa kurokrita, no kuvuga ngo gukoresha abacanshuro mu buryo bwari bwo bwose. Nubwo wabafata ngo baze gutoza ingabo zawe nabyo ntibyemewe, byose biri clear, nabyo ntabwo byemewe. Wenda nko ku bihugu bya Afurika na UA yaje gusimburwa na African Union, nayo ifite traité yo muri 77 nayo ibuza ikoreshwa ry'abacanshuro, ariko ibyo byose baracecetse. Biriya byo gutwika za ambasade twagiye dusobanura kenshi ko hari amasezerano menshi mpuzamahanga bibuza yerekeranye na agenga abadiplomate 61 na za mission consulaire muri 63. ayo yose arahari avuga ikintu cyitwa inviolability y'ikintu cyitwa za mission diplomatique cyangwa se inyubako za ambasade n'ibikoresho byayo n'abadiplomate bafite iyo statut. Donc no kuvuga ngo imodoka zifite ibirango bya ambasade, inzu, amadarapo y'ibihugu, hari ibintu ibihugu byumvikanyeho naho umudiplomate atuye no kuri residence. Niyo mpamvu uzabona naho umudiplomate atuye idarapo rihaba. Ibyo byose rero nta muntu n'umwe ubivuga kubera ko ari leta ya Kongo yabikoze kandi kabifite amabuye nicira nikubite nitubabwira ko hari ibintu bishe diru y'ibirombe n'amabuye biraba bihagaze. Donc mureke twigire bari abanyarwanda banyagupfa amakosa yose tuyabekekeho. Donc ngingira ngo wabonye yuko ministre anavuga ati ibibazo byose bya Kongo byose babishyize ku rutugu, babishyize ku ntugu z'u Rwanda. Ku Rwanda ngira ngo His Excellency yigeze no kubivugaho. Buri sinzi niba Kongo ukuntu ingana koko n'abaturage miliyoni 100 bayituye na mobilisation y'ububirigi burimo gukora ngo u Rwanda ku mugani wa His Excellency uko u Rwanda kuko kangana gakwiye guteranirwa n'isi yose, gakwiye guheka ibibazo bya miliyoni 100. Aho abayobozi ba Kongo kugeza ubu ibintu byose byo muri Kongo n'abantu, kuko utemeye ko ufite ikibazo ngo niho wabona aho hero gikemura. Ariko uzarebe abayobozi bose bo muri Kongo kuva kuri President Tshisekedi kugera ku muyobozi wo hasi, bose bari muri manipulation. Bagomba kumvisha abaturage babo ko ibibazo byose Kongo ifite biterwa n'u Rwanda. reka mu kanama ka Loni gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi abariho tuhita dukubitira kubera ko muri iki cyumweru nk'uko wari ubikomojeho kari gateranira ku cyicaro cyako i New York muri leta zunze ubumwe za Amerika, ndetse Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe akaba ari we wari uhagarariye u Rwanda muri iyo nama. Reka mpere kuri James nkubaze
wasesenguye ute imyitwarire y'abafite aho bahuriye n'iki kibazo duhereye kuri Kongo ubwayo ndetse n'icyo u Rwanda rwavuze n'abandi bafashe ijambo ugereranyije n'inama yari yabanje kuri iki kibazo ndavuga muri aka kanama k'amahoro n'umutekano ka Loni? urakoze nibaza ko Kongo nibyo yakomeje gusubiramo ntacyo yahinduye mu mvugo yayo y'ubushize nuko gukomeza kubisubiramo kubivuga kenshi urabona ko ubaye ni strategy ukomeza kubisubiramo hari abantu bagira bakumva koko bakagira ngo nicyo ni ukuri uko bakomeza kubisubiramo ariko u Rwanda ngira ngo nanone rwakomeje kugaragaza position yarwo muri facts zatanzwe na Minister Olivier Nduhungire UN urabona ko ngira ngo hari bagenzi bacu badufashije gushyira mu kinyarwanda bimwe mu byo Minisitiri Nduhungire yarukomojeho yavuze. Reka tubanze dukurikire icyo Minisitiri wa Nyamahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungire yavugiye i New York muri iyi nama y'akanama ka Loni gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi ku kibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. M23 Eagle. Allow me here to bring more clarity on the conflict in Eastern DRC. This conflict was not started by Rwanda. munyemerere mbagaragarize ukuri kw'iki kibazo cy'umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iki kibazo cyatangijwe n'u Rwanda ariko byarangiye gikoreshwa u Rwanda. cyongeyeho ko ibikorwa byagiye bifatwa n'impande zitandukanye byatumye leta ya Kongo ihita kwihunza inshingano zireba by'umwihariko zijyanye n'imiyoborere mibi yayo. Umuzi w'iki kibazo uhera ubwo umutwe w'abajenosideri wa FDLR wahabwaga intebe muri icyo gihugu hirengagijwe ibyo abawurimo bari bamaze gukora bitari ukwica gusa ahubwo guhungabanya umutekano w'u Rwanda na Kongo. Ariko biratangaje ko umuryango mpuzamahanga uhitamo kwirengagiza uyu mutwe nkana ko mu minsi ishize hari abarwanyi b'uyu mutwe barimo n'umwe mu bayobozi bakuru bawo baherutse gushyikirizwa u Rwanda. Ni ikimenyetso cy'uko leta ya Kongo yinjije umutwe wa FDLR mu ngabo zabo kuko Kinshasa yabahaye ubushobozi ibikoresho nk'intwaro mu rwego rwo gukomeza ingengabitekerezo yabo ya jenoside on a platform to continue their genocide ideology. MONUSCO's long-standing failure to implement MONUSCO yananiwe gushyira mu bikorwa ubutumwa yahawe mu myaka 25 ishize. Muri bwo kwari ukurandura imitwe yitwaje intwaro yose irimo na FDLR umutwe w'abajenosideri. Twagera ku mahoro dukeneye niba umuzi w'iki kibazo cy'umutekano muke muri aka karere kidakemutse. Mu 2013 ubwo twari muri aka kanama umwanzuro wa 298 wemezwaga ukohereza ingabo zihariye zagomba gufatanya na MONUSCO zifite ubutumwa bwihariye bwo gusenya imitwe yose yitwaje intwaro irimo na FDLR. Ariko ibyo bikorwa byose byaje kurangira byerekeza ku mutwe wa M23 gusa. Nuko MONUSCO FIB yanga kurandura umutwe wa FDLR ukomeje guteza umutekano muke burasirazuba bwa Kongo kugeza n'uyu munsi 2025. And MONUSCO FIB refused to neutralize the FDLR, which continue to create havoc in Eastern DRC even today in 2025. James, nibyo bavugaga nibyo navugaga urumva na Minister arabisobanuye neza ngira ngo icyo Minister yakoze i New York no kwerekana collaboration imikoranire iri hagati ya Kongo na Kongo ya MONUSCO wing agace ka MONUSCO ashinzwe ka FIB Force Intervention Brigade aravuga ati narahanga dufata icyemezo cyo kohereza FIB kugira ngo itangire irwanye M23 irwanye FDLR n'indi mitwe yose yakoreraga muri Kongo. Nyuma yuko FIB itsinze M23 yari iryamiye. Nahari umuntu abaje muri MONUSCO rero mu kwa kabiri ejo bundi ariko byagenze bite arambwira ati buriya rero numvishije ko byatekerezweho barandategura ati Kinshasa baravuga ngo ariko ibi ntabwo twabatumye uwo twabatumye ntabwo twabatumye FDLR. byarubwiye ko ari Kinshasa yahagaritse mission kuri FDLR kubera ko hari collaboration. Biriya bihugu byose biri muri MONUSCO bifite interests za economic z'amabere agaciro. Ibihugu byo ni byinshi cyane birarenga 70. Buri gihugu buri contingent ifite inyungu economic ba defender ba protecting. So rero Kongo ivuze mukuri kintu iki nta kindi nicyo bakora nica ijisho bakareba nicyo ntazaba nkuko exactly. None se urebye FDLR yica ambassador wa Italy Ubutaliyani
byateye ikibazo ku buryo ambasada w'igihugu tuzi aho bavuga ko ambasada Atanaziyo nawe bibaza ukuntu yisanze hari ahantu ubundi nawe urebye yahageze yari muri yahageze ate nta muntu n'umwe ubizi yaraje mu bucuruzi mu bintu byatumye yaraje mu bucuruzi butanu ariko icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo nta outrage yagaragaye yuko iyo biba nta zindi nyungu zirimo za economic interests inyungu z'ubukungu hakaba harabaye urusaku rukomeye cyane ariko bikarangira ya UN ya MONUSCO FIB FARDC mu minsi ishize na honorable yavuzeho abamercenaries abakora abacanshuro SADC bose bakongera bagakorana na FDLR. Minisitiri Olivier avuga ati ariko Gakwerere yaraje Brigadier General yaraje ejo bundi mwaramubonye hari abavuganye ngo mu bihugu atari ko buriya abantu FDLR bavuga nabaye aravuga ati ejo bundi mwabonye babonye se ngaba Gakwerere yari liaison ashinzwe guhuza ibikorwa bya FDLR na coalition liaison officer na coalition ihuriye mu zangabo zose ikorera muri coordination center iri kuri Guma airport ariwe uhuza neza ibikorwa bya FDLR na coalition ya Kinshasa. So ni evidence atwaye evidence Kongo muri statement yagiye allegations yo gusubiramo gusa ariko yatwaye Rwanda rwatwaye evidence. Ntabwo discours irahinduka ku mpande zose muri aka kanama ka Loni turebye iyi nama y'ejo bundi n'iy'ubushize. Njyewe icyo ntekereza nuko u Rwanda rwashoboye nibura kumvikanisha ijwi ryarwo icyo kuri iyi nshuro ujyanyije n'ubushize ugereranyije ngira ngo Minisitiri Olivier Nduhungirehe sinzi niba warebye toye na nyuma aganira n'abanyamakuru abantu bari hariya bashyize ku cyokezo ahera kuri iyo MONUSCO wavugaga MONUSCO buriya nkuko yabivuze hamaze imyaka 25 yego MONUSCO bwa mbere yabanje kwitwa MONUC ashyirwaho na resolution ngira ngo 1279 yo mu kwezi kwa 11 muri 1999 urebe icyo gihe tangira ari MONUC bigeze muri mu bihumbi 2010 mu kwezi kwa gatandatu resolution 1925 nibwo yabaye MONUSCO bongeramo ya intervention brigade yavuze FIB yinjiramo nyuma ndetse ikintu cyavuye hagati ya MONUC na MONUSCO iriya MONUSCO iriya S ivuga stabilisation gusa stabilisation ubundi nta kindi bavanyemo byari ibyo yari mission de l'Organisation des Nations Unies en République démocratique du Congo noneho nyuma iba nta muntu zirasaba zo baranazibwira ngo mushobora kwirwanaho mutewe gusa muri self defense ariko noneho barababwiye ngo noneho mushobora no kurwana ariko mwambaye ingofero y'umweru ubundi icyo gihe hari protection baba biyambuye bari basanzwe bahabwa n'amategeko mpuzamahanga kuko baba babaye bergera baba babaye parti au conflit babaye bamwe mu barwana icyo gihe rero kuva nicyo kintu buri abantu batigeze bavuga mu rwego rw'amategeko mpuzamahanga kiri trick muri ibingibi byo gushyirira brigade muri MONUSCO kandi abarwana n'abatarwana bakaba ahantu hamwe bagakoresha imodoka zimwe zifite ibirango bya UN bakambara imyenda imwe bakaba n'ahantu hamwe donc urumva icyo kintu ubwacyo hari protection kibambura ubundi ingabo z'umuryango w'abibumbye zisanzwe zifite ibyo ngibyo rero kuri iyi nshuro Minisitiri Nduhungirehe icyo rero navuga yabigarutseho mbere atari yarigeze yabigarutseho arabutsa Bintu Keita yaramwicaye iruhande aho ngaho wabonye ko bari begeranye rwose nibo bakurikiragaho icya mbere rwose yewe yaramwokeje ndabikunda hanyuma kuko yababwije ukuri umwotsi uvuga nuko hari abantu batarimo kumva yababwije ukuri nk'umuntu wari wabona abantu basaba abageni bigira abana beza bakavuga ibintu byiza bakagira Nduhungirehe yabivuze nk'umuntu wagiye kubabwira ukuri udafite ikintu yagiye gusaba hariya kubabwiza ukuri kuko niko bari bakeneye kumva hanyuma ngira ngo none ikindi cyantangaje we ubwo nari nyiri kuri Olivier yabivuze burya abantu bahisemo
double standard mu bijyanye n'amategeko mpuzamahanga. Hari ibyo bita selectivity mu buryo bwo kuyashyira mu bikorwa, bimwe nahoze mvuga. Noneho naje gutangazwa umuntu wanshyize ku butaka ni umuntu na ambasaderi wa Congo wa DRC muri UN. Sinzi niba mwaramukurikiye. Noneho we yakoze hasi, we yaravuze ngo ibi bibazo byose ngo byatewe n'urupfu rwa Habyarimana. Ngo umuntu wishe Habyarimana ngo niwe responsible w'ibintu byose birimo kuba, ngo agomba gucukumburwa akamenyekana umuntu wishe Habyarimana. Noneho ubwo ngubwo ndamureba ndavuga isi umugabo uyu muntu n'umudiplomate amaze imyaka hariya, azi uko ibintu byevuriwa, azi nuko bimeze. Ariko mu bigaragara mu byo turimo kubona nuko iyi myitwarire ya Kongo ni imyitwarire ndababona abantu bameze nk'abantu batwawe n'uruzi cyangwa se mu kimwe boga banyuranye naho umuhengero ugana. Ubundi bakunda kuvuga ngo naje à contre-courant c'est dangereux voire suicidaire quand on est faible. Donc ni ukuvuga ngo iyo umuhengero urimo kujya hano, noneho nibura iyo ugiye mu cyerekezo cyawo wenda nawe uragutwara. Ariko iyo wowe urimo kujya mu yindi direction uza urwana nawe n'imbaraga uba ufite, donc ni nko kudafata direction ya tsunami. Abanyekongo rero nabo niyo diplomasi barimo gukora y'ubwiyahuzi, kuko nkuko nakomeje kubikubwira, bo bizeye intwaro bari bafite, baguze intwaro pe, kuko baragaragaza bije bakoresheje mu gisirikare. Barimo abakurikiranira hafi, hari abantu bo muri International Crisis Group bavuze ko aricyo gihugu cya mbere muri Afurika cyaguze intwaro nyinshi zihenze muri imyaka. Ni amafaranga agera kuri miliyari enye z'amadolari zashowe mu ntwaro. International Crisis Group ibyo ngibyo nibyivuga zashowe mu ntwaro. Ariko nkuko nakomeje kubikubwira, DRC yaguze intwaro nizo biringiye. Yes, nizo biringiye, ariko igura intwaro nta gisirikare igira. Ni nko bakubwira ubu ngubu ushobora kuvuga buriya nk'amasuka ntiyihingisha, ushobora kugira kontineri y'amasuka ariko nta bahinzi ufite. Noneho abantu bazi guhinga bakazaza bakikorera ayo masuka bakayatwara. Ni nabyo dukunda kuvuga ko umuterankunga wa mbere wa M23 buriya ni leta ya Kongo. Hanyuma none ayo mafaranga ako ntiwavuga ko Kongo ari igihugu kitagira igisirikare nanone. Icyo nshaka kuvuga, ibyo turimo kubona isufi yuko ujya ahantu umuntu umujura akavumbuka agaca nk'ahantu abasirikare ba Kongo barakavuza induru ati mwapfa M23 baje bahita bayabangira ingata. Ibyo ngibyo ndetse wabonye ko Bintou Keita yavuze ko yavuze ngo Kindu na Kisangani birugarijwe. Ngira ngo uramukurikiye ko azi impamvu yavuze ngo Kindu na Kisangani birugarijwe. Donc ikigaragara rero ni iki, nawe afite impungenge z'ubushobozi bw'igisirikare cya FARDC. No, reba noneho ahubwo hari abantu bo muri Sena ya Kongo bikojeje isoni. Hari ministre, hari uyu wahoze ari prime minister yitwa Samarukonde. Ayoboye une forte délégation irimo Christophe Rutundura, uyobora commission des relations extérieures muri Sena. Bamaze iminsi bazerera mu Burayi, bagiye muri Sena y'Ubufaransa. Ejo bundi bari no mu Bubiligi. Bahaswe ibibazo bikomeye. Faransa ho. Babahashi ibibazo. Umuzungu arababwira ati mufite igisirikare. Igisirikare cyanyu ni bwoko ki? Cyangwa mwebwe mwashyize imbaraga mu kugura intwaro, noneho muniringira abanyamahanga, mwiringira ingabo z'amahanga kuruta kubaka igisirikare cyane. Christophe Rutundura nta kindi gisubizo afite aretse kuvuga ati ibyo ari byo byose, ati u Rwanda nirwo rwakomeje kutudurumbanya, ntitwabona uko twitegura, sibyo? Nirwo rwakomeje kutudurumbanya, ati turabizi, ati kuva ku mateka yacu akagaragaza ko ibibazo Tshisekedi yabihasanze, sibyo? Akavuga ati u Rwanda kuva mu myaka 30 ishize rwakomeje kutudurumbanya, twigeze tubona uko twiorganiza, ati ntabwo duhakana ko igisirikare cyacu ari fake, ahubwo dufite ibisobanuro by'impamvu aho M23 igeze igisirikare cyacu gihitamo kuyabangira ingata. Ikindi bakamufura ni corruption iri mu gisirikare cya Kongo, bien sûr, kuko nabo ba Jean Pierre Bemba bamubwiraga Tshisekedi ngo bagiye kugura intwaro, nta kikubwira ko bazigura, cyangwa baragenda bakaguriza occasion, cyangwa bakajya muri marché noir, kuko baravuga uburyo
n'umuntu ufite brigade ayobora agenda akabeshya umubare w'abasirikare bayibamo bakajya bohereza imishahara yabo amafaranga akayitwarira. hari na documentation yasanzwe mu document yasanzwe za Goma aho abayobozi b'ingabo ba Kongo wasanga banditse bavuga ati nyamuneka unyibuka yuko iyi diri tuyifatanyije bagabana amafaranga bayagabana ku mugaragaro. Nibyo bakubwira ko iyi mitwe yose hari evidence ibyo iyi mitwe yose ubona ku mbuga nkoranyambaga ngo sinzi ibiro bya guverineri basanzemo ibikoresho byari bigenewe ibitaro byo kwa muganga. nigeze kubikubwira ko izi groupe arme zose n'iz'abagenero n'iz'abaofisiye ba Kongo n'iz'abaofisiye ba Kongo kandi noneho nibyo nkubwira nigeze tugitangira ibi bintu bigitangira nigeze nkubwira nti kamanda wa ziriya ngabo ninde chaîne de commandement ya ziriya ngabo ninde ikoze gute instruction zitangwa gute. Donc noneho kiriya gisirikare nigeze kubikubwira donc nukuvuga ko nicyo gituma avuga ngo Kongo nta gisirikare igira n'abantu b'abajura yashyize hamwe rabegeranya ibaha intwaro ariko nta gisirikare gihari rwose. Abantu bambaye inyenyeri igisirikare cyo kirahari ndetse mu minsi ishize bari bakugira gahenge kugira ngo na M23 kugira ngo byumve neza yuko ibyo nabo bavuga in fact biri best kuri evidence kubigaragara. Reba nk'abagenerali n'abakoloneli abasenior officers ba FARDC Kisekedi amaze gufunga buriho batsindiwe arabafata akabafunga. Icyaha n'iki ngo n'ubugwari n'ubugambanyi. Ariko hari n'abashaje hari nabo nabonye baburana bafite imyaka 85 barahari ukamubona ukabona atengurwa uretse kuba yambaye biriya byenda gusa. Noneho FDLR Major Ndayambaje waje ari we wa kabiri masini bari bazanye na nyuma ya Gakwere bari aba FDLR baje yaravuga ati twe twahawe amabwiriza n'abari abasirikare bandi bazanye bari aba FDLR bari abarwanyi bana batoya yo kurasa mu FARDC uhunze baje ku rugamba FDLR ibari imbere ariko ifite n'inshingano yo kurasa mu FARDC mu guhunga urugamba. Ni instruction ni amabwiriza bafite ku rugamba bahawe nande na coalition no kuvuga ngo aho iyo bazanaga iyo bavanze noneho neza hagati batanze igitero bafatanyije bari hagamwe neza batavanguye FDLR no wabaguyoboye urugamba niyo yaba afite umufaridisi umurushiranga amanjota niyo wabaga uyoboye urugamba. None se mutekereza ko waruvuze ko mu discours ikiri yindi tarahinduka ku ruhande rwa leta ya Kongo ko mu kanama k'amahoro ka Loni icyo bavuze mbere n'ubu ari cyo bagisubiramo. Oya niyo mission nakubwiraga bamazemo iminsi mu Bubiligi no mu Bufaransa bagiye kwikoza isoni gusa. None harimo birahura bitese harimo na frustration urebye uzko bagiye bahamagaye Amerika batari kumwe tuguha amabuye yacu ubutunzi bwacu udukize u Rwanda dukize mu Ventura udukize abantu batimo kugenda bafata Kongo. Trump yohereza intumwa Congressman araza Dr. Jackson asubiye yatanga raporo yaje naho yagiye muri Kongo asitanga raporo atariko birangira avuga atariko murabona abwira abagenzi atariko murabona iki gihugu cya Kongo gifite n'ubushobozi ati koko u Rwanda rufite impamvu y'umutekano wumvikana. FDLR ni ikibazo abatutsi bo muri Kongo bafite impamvu zumvikana barimo kwicwa barimo kubuzwa amahoro n'uburenganzira bwabo. So ati iki kibazo kirarenze ngo n'ama statements n'amagambo no kuvugurana n'izi mbaraga bashyizemo zindi kuvuga ngo bageze kumwisha ukoti na Amerika twizeye ntago irimo kuza gukora uko tubishaka. Amerika bari bizeye ishobora kuba nyine nk'uko bivuze ibatengushye nyuma nyine y'ibyatangajwe n'intumwa ya Trump nubwo ambasade Kinshasa nyuma yaje kuvuga iti ni umukongressman yaje guhakana ko atari intumwa ya Trump ari intumwa ya Trump ariko icyo wavugaga nuko Ronnie Jackson avuye mu ruzinduko
yaje hano mu Rwanda yakirwa n'umukuru w'igihugu yagiye ndetse n'ikinshasa nk'uko abadukurikiye babibona ku mashusho ariko avuyeyo umva icyo yabwiye komite akomokamo mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika James yari amaze kuvuga. DRC has to be an area where everyone has a vested interest in the safety and security, and the Uburasirazuba bwa Kongo bukwiye kuba ahantu hatekanye kandi buri wese akwiyungukira muri ayo mahoro. Ubu twese turabizi kandi turanabibona ko Kongo ari igihugu gifite imiyoborere mibi. Rero mbona nta bushobozi Leta ya Kinshasa ifite bwo kuyobora turiya duce. And I truly believe that there is no ability for the government in Kinshasa to actually control that area right now. It's been a long-standing issue. It's my understanding that there are certain people in the eastern DRC that are unrecognized as Congolese citizens, and not maybe in part because kuko igice babamo cyahoze ari u Rwanda mbere yuko imipaka ikatwa mu myaka myinshi ishize, ariko nababwira ko hari igice kinini cy'Ubugande nacyo cyahoze kiri mu Rwanda, ariko nyuma y'ikatwa ry'imipaka abo bantu bafashwe nk'abaturage ba Uganda, ariko ibyo ntibyigeze biba muri Kongo. Rero uwo ni wo muzi w'ikibazo gikwiye gukemurwa kugira ngo buri wese afatwe nk'umwenegihugu wa Kongo anahabwe n'uburenganzira akwiye. Yego bisa nk'ibigoye kuko nanone umutwe wa M23 nawo ntuteze gushyira intwaro hasi, ahubwo hakwiye gushyirwamo ingufu ngo uhuzwe n'ingabo z'igihugu bafatanyirize hamwe kurinda igihugu cyabo. armed resistance. There has to be an effort somehow to incorporate them into the Congolese military and make them feel like Congolese citizens that are protecting their country. Aha niho Amerika ihagaze, uko niko Amerika yumva ikibazo cyangwa ishobora kuba umwe mu bagize inteko ucyumva gutya ntabwo ari position ya Amerika. Navuga ko atari position ya Amerika kuko je wenda navuga ko ariko nk'intumwa no mu butumwa yatanze kintu kirimo kinakomeye kuko iyo bavuga de contrat minier amabuye ni iyo ni business yego, ariko asa n'uwahamagariye abashoramari b'abanyamerika kuko ngo atari igihugu bajya gukoreramo. Yavuze ko igihugu nta rwego na rumwe gifite rukora neza, avuga no ku butabera ati si n'igihugu wakoreramo business ngo niba kurenganya ube wajya mu butabera urenganurwa. Nicyo yavugaga, avuga ko ubutabera bwa Kongo bwamunzwe na ruswa. Donc icya kabiri donc nukuvuga ngo rero mu magambo make umunyamerika wajya gukorera muri Kongo n'umwiyahuze kuko igihugu kuko baravuga bataba abantu, nibyo nkunda kuvuga, ni abantu birirwa baburana souveraineté na intégrité territoriale kandi badashobora kubirinda. Souveraineté yo bayivuze, souveraineté ni souveraineté de responsabilité. Nabivuze kenshi ko udashobora kuvuga ngo nta muntu ufite uburenganzira bwo gukora interference in my internal affairs, ubwo mfite n'uburenganzira bwo kwicira abaturage banje abantu bose bagaceceka kubera ko ibyo bintu bikorera mu gihugu cyanjye narenze imipaka yanjye. Ibyo ngibyo kandi si cyo bivuga souveraineté. Oui, non, ni souveraineté. Qui dit souveraineté? La souveraineté implique les responsabilités. Les responsabilités ni zihe guproteja kurengera abaturage bawe no kubaha uburenganzira bakwiye kuba bafite. Niyo mpamvu nkubwira ngo iyo abantu bafashe intwaro bikaba ngombwa ko barwanira n'uburenganzira bwo kubaho kandi byakagombye kuba ari uburenganzira bemererwa nuko ikiremwa muntu kiremye nyine. Nibyo twita ngo ni de droit naturel. Icyo gihe le droit à la vie ntabwo biba byakunaniye. Icyo gihe biba byakunaniye, ni nayo mpamvu nkubwira ngo ukubugama k'umuryango w'abibumbye rimwe no mu mahame umuryango w'abibumbye wubakiyeho ni ukubahiriza uburenganzira bwa muntu. Ni ukuvuga ko rero we iyo ugiye ugakorera abaturage, Minisitiri Olivier yaranabivuze, yavuze ibintu bya cannibalisme, avuga de ntuza avuga de Corinne, ahantu hari hatuye abantu b'abatutsi za Masisi, yatanze urugero rwa 300 abantu rwose amazu 300 yatwiswe. Ibyo bintu biratwikwa ku mugaragaro. Aravuga ati ibi byose byabaga mu MONUSCO irihe. Donc mu magambo make Minisitiri Olivier yavuze ko MONUSCO nta kimaze, ahubwo ikimaze nayo ifite uruhare mu kibazo kuruta kuba yakemura yatanga ibisubizo. Bityo rero iyi DRC iyi leta idahindura narrative ikomeza kubona ibibazo byose biri muri Kongo byose bituruka ahandi, bagera no ku mutekano wabo bakumva umutekano wabo bakumva
kintu bishoboreye ikintu bose bateze amaboko amahanga kandi noneho nk'uko wabibonye muri iyi minsi wenda uraza kubigeraho wabonye ko abantu bose bahuruje za Sami DRC wabonye ko zirimo kwitahira nazo turabigarukaho mu kanya iriya ni statement y'umuntu ku giti cye cyangwa Congressman Jackson azi n'ahangaha US Embassy yasohoye statement ambasade y'Abanyamerika yasohoye itangazo yego ivuga yuko urugendo rwe bugaragaza ubushake commitment ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika korana n'u Rwanda mu buryo butandukanye. So jewe rero kuza kugira ngo no ku ruhande rwa Kongo nabwo hasohotse kuza kwe mbibona mu ishusho iyo gushaka kusaidia Abanyamerika kumenya ibiri mu kubera muri akarere no gushaka uburyo ariko wowe rero ntiwemeranya honorable yuko yarafite role yo kuba envoy cyangwa yaje mu izina rya ntabwo yaje nk'umucongressman yaje yaje muri officiel House of Representatives member gusa yaje afite ibyo yavuze mandate yo guhagarara Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kuganira n'igihugu cy'u Rwanda na Kongo no gushaka uburyo Amerika yumva ikibazo ko kimeze neza mbere yo kwifata umwanzuro wo gushaka uburyo yakinjiramo. Ibyo yavuze bivuze iki ku buryo Amerika ibona ikibazo? Ibyo yavuze Amerika ibashije kuko kubakira ku byo ya recommendation yatanze cyangwa report yatanze icyo gihe Amerika ishaka kugira uruhare rufasha kuzana umutekano mu karere k'ibiyaga bigari muri Kongo muri rusange nibaza yuko nta hantu heza ho guhera kukuri ikibazo kiri yarabigaragaje ati ikibazo cya mbere aho gihera n'abantu M23 irimo kurwanira uburenganzira bwabo ati ikibazo gikomeye kandi ikibazo cy'ubuyobozi bw'ubukungu cyane ati ni ikibazo kidashaka ayavuze ati ni ikibazo cy'ubuyobozi bwo muri Kongo governance issue yaragaje ikibazo cyo aravuga ati u Rwanda rufite ikibazo cy'umutekano cyumvikana cya FDLR harashigiye kirekera cyane ubuyobozi bw'Abanyamerika butashaka kujya mu gihe cya Biden Mr. Biden nta ushaka kuba ku kibazo cya FDLR so nukuvuga ngo jewe na hantu ubona yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite opportunity yo guheraho bashaka uburyo bafasha ibihugu muri rusange bya Afurika bishaka gutuma mu misiri imbere tubona Amerika ihindura uko ireba iki kibazo. Nibaza ko byahindutse byatangiye guhinduka. Okay, harimo impinduka. Byatangiye guhinduka mbere yaho rwose. Erega nibi Jackson yavuze. Sinzi niba warakurikiye uyu munyamakuru umubirigi witwa Ibere Leclerc. Nawe ari muri uwo mujyo aravuga nk'ibyo Depite Jackson yavuze. Ariko honorable nyemerera gatoya uwo munyamakuru w'umubirigi uvuze Ibere Leclerc yego reka twumve icyo yavuze nawe avuga ku kibazo cy'umurasirazuba rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma yo kugikurikirana no kugicukumbura nk'umunyamakuru. Je veux dire, quand on dit le Rwanda attaque le Congo, ça tuvuga ko u Rwanda ruri gutera Kongo bivuze ko turi guhakana uburenganzira bwa M23 nivuga ko turi guhakana uburenganzira bw'abanyekongo bo mu bwoko bw'abatutsi kandi abanyekongo b'abatutsi barahari. Iyi mipaka yashyirwagaho n'inama yabereye Berlin mu mwaka w'1885 nitwigeze tureba aho iby'amoko byabarizwaga. Ni ikigaragara ko abatutsi bahoze muri Kongo. Ibyo buri gihe duhora tubyirengagiza tukanga kubyemera. Hari impunzi isaga 800 zimaze imyaka isaga 30 mu nkambi zo mu Rwanda. Hari n'abandi barenga 200,000 bari muri Uganda na Kenya. Kandi uko niko kuri. Rero iyo M23 ivuga uti turi guharanira uburenganzira bwo kuba mu gihugu cyacu, ni ibintu kubwanjye numva neza. Nibwo haza ibihano by'ububirigi bivuga ubusugire bw'imipaka. Ariko se ubwo busugire bw'imipaka ni iki? M23 ni abakongomani. Rero iyo uvuga ko u Rwanda ruyishyigikira ni ikinyoma, kuko niyo usubije amaso inyuma kuva Tshisekedi yajya ku butegetsi indirimbo n'imwe yahoze aririmba yuko M23 ari abatutsi kandi abatutsi bo mu Rwanda. Au fil des ans, depuis l'installation de M. Tshisekedi au pouvoir, on a cette petite musique qui intervient tout le temps, c'est-à-dire M23 égale Tutsi, Tutsi égale Rwanda. C'est faux. Et voilà ce que rappelle la petite musique de Tshisekedi.
voilà sa petite musique voilà ni ukuvuga ngo nibyo nakubwiraga yego position ibi bintu by'abanyamakuru les journalistes d'investigation aba bantu baje bakagera kuri ground kuko buriya abantu bo muri za ambassade b'abadiplomate bashobora kwicara Kinshasa bagafata amakuru abantu bashinzwe intelligence babaha ayo bakura mu binyamakuru ayo bagera gute ariko aba ni abantu baza bakajya kuri tele kuri ground bakumva leta ya Congo bakumva M23 byanga bikunda ni ukuvuga ko hari ibintu bimwe ngewe nemera ko ari ukuntu twicara tukavuga ngo ibi bintu abazungu babyica babizi ngo ukuri baragufite hari n'igihe baba batakuzi ndakubwiza ukuri ubushize Dr. Yusta mwari kumwe hano ngira ngo yaranabikubwiye bafite ukuntu aba barugigana bafite ukuntu batugabana bakavuga bati ababirigi muzaturebere akarere k'ibiyaga binini ubufaransa muzaturebere izere ko rugigana atari igitutsi atazagira ibidukurikirana ngo rugigana ntabwo ari igitutsi rugigana ni izina bari barahimbye umuzungu umwe bavuga ufitanye amateka na Rukara rwa Bishingwe ibyo ni ibintu uzabibaza Rukara rwa Bishingwe uwo muzungu niwe bitaga rugigana yes iyo mvuga baratugabanya reka mvuga abazungu baratugabanya none bakavuga bati abafaransa muzaturebere zone CFA mdobo ari amajyaruguru ya Afurika ya cya kintu cyahoze cyitwa France Afrique donc za koloni zabo uburengera zaturebera abo ngabo ababirigi namwe mujye mureba mujye muturebera kariya karere noneho niba hari ikintu dukeneye kumenya amakuru ubwo ni mwebwe tuzajya tubana handi bagira ijambo niba ribura niba ritakaza ryo muri karere k'ibiyaga bigari bazaba babuze ijambo ku isano hose kuko ikibazo ngira ngo Dr. Yusta ubushize mwari kumwe tujye muri biriya bihugu byo muri Scandinavia Sweden Denmark Finland na Norvege abantu barenze umwe kandi either n'abasenateri either n'abadiplomate babiriya bihugu ikintu cyose babaga batubwira ni ukubasobanurira imiterere ya kiriya kibazo tukakigimuzi tukazamuka mu mateka yacyo tukagera aho kigeze uyu munsi ariko ukabona harimo abatungurwa hakaba n'abandi batubwira ngo the Belgian ko atari ko ababirigi batubwiye the Belgian authorities told us ni nabyo nigeze kuvuga mbabwira nti people are consuming the Belgian poison Belgian pollution ababirigi baraporiwa muri karere bakavuga bati aba bantu nibo bafite expertise y'akarere ni nk'uburozi baha abantu cyane baravuga bati nibo bafite expertise y'akarere bari konseka ibyo batubwiye nibyo byo ibi ngibi rero yo kwibaza ko nta hari abantu baba badafite amakuru kuko isufi yuko ushaka kwangiza isufi yuko ububirigi bubabwira ngo kugira ngo ibi bintu mubyumve neza bagafata bakavuga bati mubona u Rwanda nka Russia sibyo mubona DRC nka Ukraine donc iyo comparison iyo parallelism irahita ibafasha kumva ikibazo iyo rero muri kariya gace iyo uvuze ibintu by'Uburusiya na Ukraine ubwo icyo gihe hari ibindi bihugu byose relation integrité territoriale ya bihugu biri hariya za Sweden iriya bihugu byose byegereye yumva byugarijwe za Finland zose zegereje Uburusiya bahita bareba ukuntu za ndege za Putin zibombarida Ukraine none ubwo umuntu ko ari ku Rwanda rubikora umuntu utazi ibyo mu karere bakaba baramuroza bikaba birarangiye ni ukuvuga yuko byanga bikunda niyo mpamvu ndimo kukubwira ngo igihe kizagera abantu bemere guhangana n'ukuri mu maso hari abakwirengagiza bakuzi ariko uyu munsi ngiye nkurikije izo ngendo twagiyemo ndahamya ko hari abantu kiriya kibazo batacyumva neza